Haleluya, haleluya, haleluya! Bwoko bw'Imana, Imana ishimwe ko yongeye kuduha umwanya wo kugira ngo dusangire ku ijambo ryayo. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro kandi Imana ishimwe cyane. Hanyuma reka dusenge kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Turagushimiye, Mana mu ijuru, turagushimiye Murengezi w'ubugingo, turagushimiye ko utwitaho ukatugenera umwanya nk'uyu. Icyubahiro kibi cyawe mu isi no mu ijuru, niwamamare cyane, kandi muri iyi si amahoro abe kubo wishimira. Mwami mwiza, tugiye kuganira ku ijambo ryawe, ariko ndagusabye uturengere cyane, buri wese uri bubashe kumvira ijambo ndetse nanjye ugiye kurivuga, utweze utuboneze cyane, utugirire neza, kandi Murengezi w'ubugingo utwite uturengere. Ijambo ryawe, Uwiteka, rigira ibyo risenya mu mitima yacu kandi rigire n'ibyo ryubaka. Utugirire neza cyane, ubane natwe. Ndakwinginze ngo ijambo ryawe uritume ku mitima yacu, ribe umuhigi uhiga akavumbukana umuhigo. Ngo tugire neza rero, ujya neza bugacya bukira, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya! Umwami Yesu ashimwe cyane kandi Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana rifite, navuga ko ari nk'umutwe cyangwa se intego yitwa ivuga ngo mu ijuru hari imbaraga ziruta iz'abana b'abantu. Imana ifite imbaraga ziruta iz'abana b'abantu. Imana itugirire neza. Imbaraga z'Imana rero zirakomeye, imbaraga z'Imana zikora ibihambaye, imbaraga z'Imana zikura ahantu habi ahaga zigashyira hera cyane. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Imbaraga z'Imana zubakamo umuntu icyizere. Imbaraga z'Imana ni ubushobozi Imana ifite, kandi ubushobozi Imana ifite nta muntu wabugira. Rero imbaraga z'Imana cyangwa se imbaraga zo mu ijuru ziruta iz'abana b'abantu. Imana ishimwe kandi Imana igire gute? Itugirire neza. Tugiye gusangira rero ku byanditswe byera. Imana itugirire neza. Turaza guhera mu itangiriro, mu Kuva. Imana idufashe. Mu Kuva ibice 14, turasoma n'umurongo wa 21 gusa. Haranditse ati: "Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka awuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi uyagabanyamo kabiri, maze hagati yaho yari ari hahinduka ubutaka bwumutse." Imana itugirire neza. Ku murongo wa 22: "Abisirayeli bajya mu nyanja hagati, baca nko ku butaka, amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso." Imana itugirire neza kandi Imana idusange. Haleluya! Imana ishimwe. Bwoko bw'Imana, turavuze tuti mu ijuru hari imbaraga ziruta iz'abana b'abantu. Imana itugirire neza. Hanyuma dusomye ijambo ryiza ngo nuko Mose arambura inkoni hejuru y'amazi, ngo ijoro ryose Imana iwuhisha umuyaga uturuka iburasirazuba, ngo hanyuma bucya, Imana idufashe, amazi yo ruguru yatandukanye n'ayo hepfo. Imana itugirire neza. Ngo hanyuma hagati ahahandi amazi yari ari hahinduka ubutaka, ngo kandi ubwo butaka bwari bwumutse. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Igihe Abisirayeli barimo bava muri Egiputa, bageze ku nyanja, kuri iyi Nyanja Itukura, babwiye Mose, batakira Mose cyane, barataka, barasakuza, batese ni ukubera iki Mose utuzanye ahantu nk'aha? Imana itugirire neza. Babonaga bigoye, ndetse umuntu ari mu mbaraga z'umubiri yabona koko bigoye kandi atabona n'aho ari bunyure. Imana idusange kandi Imana idusobanurire neza. Hanyuma Mose we icyo yakoraga yari ukubwira Uwiteka, atakira Uwiteka, atakira Imana. Arangije Imana aramubwira iti: "Ni iki gitumye untakira?" Imana idufashe. Haleluya! Ni iki gitumye untakira? Bwira Abisiraheli bakomeze bagende. Imana ishimwe. Hanyuma Abisiraheli rero barebera mu mubiri, bakareba iburyo n'ibumoso bakabona imisozi, bakareba imbere bakabona inyanja, bakareba inyuma bakabona Farawo, bakavuga bati. Turapfuye. Ya Mana twizeye ije kutwicira hehe? Hano ku nyanja. Imana itugire neza. Hanyuma rero Mose, kuko yari afite ibanga, yari azi neza yuko Imana ifite imbaraga ziruta iza Farawo, yari azi neza yuko Imana ifite imbaraga ziruta iz'abana b'abantu, yari azi neza yuko Imana ifite imbaraga zafata Abisirayeli zikabambutsa inyanja, zikabakura hakuno zikabajyana hehe? Hakurya. Imana itugirire neza, Imana ishimwe. Hanyuma rero kuko yari asanzwe avugana n'Imana, yumvise urusaku rw'Abisirayeli, nawe yegera Imana arayibaza. Ese nshuti muvandimwe, wowe ujya ubaza Imana? Iyo ubona bikurenze ujya ubaza Imana? Ujye wibariza Imana. Imana ishimwe, haleluya. Imana ishimwe ko ifite rero ibisubizo. Imana ihereza igisubizo cyiza Mose, iramubwira iti urambure ukuboko kwawe hejuru y'inyanja. Ese ntufite inkoni? Uyirambure hejuru y'inyanja. Amazi nanjye, amazi yo ruguru ndayavurisha, nayo hepfo nyavurishe, nyigizeyo. Imana ishimwe. Hanyuma nkore n'inzira. Imana itugire neza. Rero imbaraga z'Imana ukuntu zitangaje, amazi amaze kuvura urumva hasigayemo umwobo. Abisirayeli baribaza bamwe bati se buriya none turi bwinage muri uriya mwobo? Nitwinagamo se ko turi bupfe? Imana itugire neza. Ariko Imana irangije ifata wa musenyi wo hasi mu ndiba y'inyanja, irawuzamura. Imaze kuwuzamura iranawukamura, amazi ashiramo, iranahatsindagira. Imana ishimwe, irahatsindagira ihagira neza, ku buryo n'uratambuka arajya anyuraho agenda ameze neza, nta taka rimujyaho. Hanyuma y'amazi nayo agira ate? Akomera, yubaka ngo ngamera nk'inkike zabo iburyo he na hehe n'ibumoso. Imana ishimwe. Hari abantu wenda bize biology bashobora kuvuga bati kuvura ni ibintu bisanzwe, n'amatara avura yagenda agakomera. Ariko bazarebe neza, ntabwo mikorobe zituma amata avura ziba mu mazi. Ni ikigaragaza yuko ni imbaraga z'Uwiteka. Bashobora kuvuga abantu bati kuvura kw'amazi ni ibintu bisanzwe, ndetse n'amata ajya avura n'amaraso ajya avura agafatana. Ariko Uwiteka we yafashe iki? Amazi. Nta mikorobe zibamo zituma amazi avura, bazabitubwire nimba hari aho babibona. Ariko Uwiteka ikigaragaza imbaraga ze. Ndagira ngo tuvuge izi mbaraga zo gukomera kw'Imana. Imana ishimwe. Iyi Mana ifite imbaraga zifata umuntu yari umunyabyaha zikamuhindura umukirano, cyangwa se zikamuhindura umwana w'Imana. Cyane ko Pawulo yandikiye Abaroma mu bice 8 ku murongo waho wa mbere, arababwira katuhasome. Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Yarabandikiye mu bice 8 ku murongo wa mbere ati nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Imana itugirire neza. Imbaraga z'Imana zifata umuntu wari kuzacirwaho iteka zikamuhindura utazacirwaho iteka, zigafata umunyabyaha wa wundi wari gupfa apfiriye mu byaha zikamuhereza agakiza. Izo ni imbaraga z'Uwiteka, ni imbaraga ziri mu ijuru. Ntabwo umwana w'umuntu yaguhereza agakiza, ntabwo yagukura mu byaha, ariko imbaraga z'Imana, haleluya, imbaraga zatumye Abisirayeli bambuka inyanja. Imana ishimwe. Imbaraga zafashe amazi zikayahindura urukuta, imbaraga zafashe umusenyi wo hasi mu ndiba y'inyanja zikawuzamura hejuru, zarangiza zikawumutsa, zikemerera Abisirayeli gutambuka. Imana idufashe. Izo nizo mbaraga z'Imana zifata uwo muntu wari gupfa zikamuhereza agakiza. Aho umuntu atakurengera, imbaraga z'Imana zirakurengera. Imana ishimwe cyane. Aho imiryango itakubera, aho inshuti n'abavandimwe batakubera, imbaraga z'Uwiteka nizo zihakubera. Imana ishimwe. Iyi Mana ifite imbaraga zikomeye. Amen. Imana ishimwe cyane. Abisirayeli rero bihebye, babona birangiye, babona bikomeye cyane, batari bwambuke. Imana itugire neza. Barangije kuri iyo nyanja, Imana ibakoreye imirimo, ikoresha imbaraga zayo, irabambutsa, ibageza hakurya amahoro. Hanyuma ngo Farawo nawe, Imana yarabwiye Mose ngo nibuze kwinangira umutima wa Farawo, ngo hanyuma ingabo ze, abahetswe n'ifarashi, ngo nabo baraza bagira gute? Bakurikira Abisiraheli, nabo bajya mu nyanja. Baravuga bati: "Za mana zacu tujya dusenga zitweretse inzira." Bari bazi ngo ni bya bigirwamana bajya basenga bibahaye inzira nabo mu mazi. Hari abajya bagira ngo bazagenda nk'uko ugenda, cyangwa se ngo bazatabarwa nk'uko utabarwa, ariko siko bimeze, kuko ufite icyo Imana yakubitsemo. Abisiraheli bari bafite icyo Imana yababitsemo, yari yarababitsemo yuko izaba Kanani ikababera iyabo. Hanyuma rero izi ngabo za Farawo nazo zigira ngo zirapfa kwambuka uko zibonye. Imana ishimwe, zirabakurikira. Ariko Mose yari yababwiye ngo: "Ndababwira ukuri yuko kumwe ko ngo nimwicecekere, muze kureba agakiza k'Imana, murebe uko Imana iraza kubatabara." Kandi Umwisiraheli, Imana idufashe, Umunyegiputa babonye ngo uwo munsi ntabwo yari kuzongera kuboneka ukundi. Imana ishimwe. Ushobora kuba uri ahantu ubona uri mu bibazo, ubona uri mu ntambara, uvuga uti: "Birarangiye," uvuga uti: "Nzabaho nde?" uvuga uti: "Ubuzima bwanjye burakomeye." Ariko ndagira ngo nkubwire ngo imbaraga z'Imana nizigera kuri icyo kibazo cyawe, zizagifata zigishwanyaguzemo, maze ibikigize zibihindura inkike zigukikije, zibihindura inzira, wambuka ugere aho ugomba kugera. Imana ishimwe. Niba Imana yaraguteganyirije kuzabaho neza, ukaba ubayeho nabi, humura, Imana izabyikorera. Aleluya. Amen. Imana idufashe. Abisirayeli, Imana yari yarabahaye isezerano ko izabageza i Kanani, ariko bageze aho ku nyanja bacika intege. Ariko ndagira ngo nkubwire, ibyo byabayeho, ariko bitubere ishusho yo kugira ngo tubyigireho, bitubere isomo. Aleluya. Amen. Twizere Imana n'umutima wacu wose, tutazajya tugera mu bibazo ngo twihakane Imana. Imana idufashe tumere nka Yobu. Mbese Yobu yararwaye, ariko uburwayi ajya kubuvamo, Imana ishimwe, yafashe ibyari bigize uburwayi bwe, Imana itugirire neza, ibihindura inkike, yambukiramo agera ku byo yagenewe. Imana itugire neza. Murabizi uko ubuzima bwe bwarangiye bumeze neza, Imana ikongera ikagira gute? Ikamushumbusha. Imana itugire neza. Rero iyo ubona ugeze ahakomeye, ntabwo ari igihe cyo kuva ku Mana, ahubwo ni igihe cyo kuyikomeraho, kuko uyivuyeho ugeze ahakomeye, aho hakomeye ntiwahava, ahubwo ubuzima bwawe bwagira gute? Bwaharangirira. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Haleluya. Amen. Bwoko bw'Imana rero, Imana itugirire neza. Hano imbaraga z'Imana, Pawulo yari arimo abwira Abaroma mu gice cyaho cy'8 ku murongo wa 1, aravuga ngo: "Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho." Imana idufashe. Hari irindi jambo ritubwira ngo umuntu wese uri muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ngo ibya kera byose biba bishize, ngo dore byose bigize gute? Bibaye bishya. Imana itugire neza. Rero iyo ugeze muri Yesu, wakira ku mbaraga z'Imana, kandi iyo uri muri Yesu, imbaraga z'ijuru zikwitaho, zikaguhindura icyaremwe gishya. Ibyo wari warakoze kera, Imana yacu ntabwo ibyitaho, ahubwo yita ku mutima wawe n'imbaraga zayo irimo kugushyiraho, hanyuma ugahinduka icyaremwe gishya, ibya kera byose bikaba bishize, byose bigahinduka bishya. Imana ishimwe. Kuza ku Mana ni byiza. Bwoko bw'Imana, abantu batarakizwa bakwiriye kwegera Imana. Imana itugire neza. Kubw'imbaraga zayo, kubw'ubushobozi bwayo, kubwo gukora kwayo, tukegera Imana, kuko izi mbaraga zayo zidukura muri karande z'imiryango yacu hariya hasi iriya. Imana ijya idukurayo, ikadukura ahantu hasebetse, ikadukura ahantu hakomeye cyane, hanyuma ikaduhindura abo kwizerwa, ikatugenera umurimo wayo. Izo ni imbaraga zayo zibikora, nta mwana w'umuntu wabikora. Ndagira ngo mbereke yuko imbaraga z'Imana zitandukanye n'iz'abana b'abantu, zitandukanye. Imana ishimwe. Nta zindi mbaraga zaguhereza agakiza, nta zindi mbaraga zakwitaho zikaguha umunezero ubabaye uri mu gihe cy'amakuba, uri mu gihe cy'amage. Hari igihe uhuye n'ibibazo ukavuga uti nzabisohokamo gute, ariko wasenga ukanezerwa. Ndagira ngo nkubwire ngo nubwo bigoye kwizera, ariko kwizera bidutambutsa ahantu hakomeye cyane. Izo mbaraga z'Imana rero nizo zidufasha mu kwizera, tugeze ahakomeye, twarangiza aho hantu hakomeye tukahava. Imana itugirire neza, Imana ishimwe. Ababyeyi, abasore, abakobwa, abagabo n'abandi bose, imbaraga z'Imana nizo zijya zidufasha tukizera, kandi kwizera kudufasha kurwanya cyangwa se kuzimya imyambi Satani igira ate aturasa. Ariko ntabwo wagira kwizera nta mbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana nizo zidushyiramo kwizera. Ndagira ngo nkubwire ngo imbaraga z'Imana zirahambaye. Nta muntu waguha imbaraga zo kwizera, oya, ntabwo bikunda. Ariko Uwiteka Imana ishobora byose, haleluya, aduha imbaraga tukizera, ariko ni imbaraga z'Uwiteka. Imana itugire neza kandi Imana ituganzirize. Amen, amen. Hanyuma rero Abisiraheli barambuka bagera hakurya. Farawo nawe ingabo ze ziti twambuke, Imana zacu zituboneye inzira. Amen, amen. Imana ishimwe. Hari ibishobora kugukurikira, ariko ibyabibaho, Imana itusange, ibyabibaho ni amateka. Hanyuma ngo nabo barakurikira baragenda, ariko Imana ishimwe ngo Abisiraheli bageze hakurya, Imana ibwira Mose ngo yongere arambure iki inkoni hejuru y'amazi. Akiyiramburaho amazi agira ate? Arasubirana. Aleluya. Ibyo bintu hari imbaraga z'umuntu zabikora, ntabwo byakunda, ariko imbaraga z'Imana, aleluya. Buriya Mose nawe Imana yamushyizemo imbaraga, irangije imuha kwizera. Kwizera kwe kurakomera. Ntabwo yizeye kubera Abisiraheli, ntabwo yizeye kubera yabonye Farawo, ntabwo yizeye kubera iki, ahubwo yizeye kubera imbaraga Imana yamushyiragamo, yizeye kubw'imbaraga z'Imana. Imana itugiye neza kandi Imana itwagure. Amen, amen. Bene data, Imana ishimwe. Imbaraga z'ijuru zirahambaye, imbaraga z'ijuru zirakomeye, imbaraga z'Imana ni ukuri zirahindura, imbaraga z'Imana zikura umuntu ahantu hagayitse. Imana ishimwe. Wari witwaga ikintu ugatangira kwitwa umuntu. Imbaraga z'Imana, aho wacaga bakagutuka batangira kuvuga ngo mukristo, aho wacaga bagusebya batangira kuvuga ngo murokore. Imbaraga z'Imana, aho waca gusabiriza batangira kugusaba, batangira kuvuga ngo yabaye umubosi, aho waca gusabiriza, aleluya, utangira kuwaca wambaye neza, aho wambariye ubusa kubw'imbaraga z'Imana uhaca wambaye, aho wambariye ibirenge kubw'imbaraga z'Imana uhaca wambaye inkweto kubw'imbaraga z'Imana. Haleluya. Hari imirimo ikoreka. Imana itugirire neza. Amen, amen. Uwitwaga umusinzi atangira kwitwa murokore, uwitwaga ikirara akitwa umwana mwiza. Izi mbaraga z'Imana udafite epfo na ruguru, Imana irahamuheza. Udafite uwo yatabaza, Imana imuha inshuti nzima. Imana ishimwe kubw'imbaraga z'Imana. Aho waseberaga, amena, watangira kuhasinyirizwa, bagatangira kuvuga bati uyu nguyu, aleluya, uyu nguyu hari icyo Imana yakoze. Ariko ni kubw'imbaraga zayo, ni kubw'imbaraga z'ijuru, nta wundi wabikora. Oya, Imana itugire neza, ni imbaraga z'Imana. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Muvandimwe wikiyeba, hari imbaraga, hari imbaraga z'Uwiteka. Ni ukuri Imana twizeye, Imana dukorera ifite imbaraga, ifata umuntu ikamuhindura ubuzima. Haleluya, haleluya. Yarapfuye abona ubuzima, ntabwo abona wenda arwaye birangiye, yaragize ikamuha ubuzima. Ni imbaraga z'Imana, nta muntu wagukiza. Haleluya, amen. Imana ishimwe. Hahandi abaganga bose baba bamaze kunanirwa, imbaraga z'Imana Ubuzima bukaboneka. Kandi nagira ngo nkubwire, n'abarozi bajya bavuga bati uyu munsi ntabwo uri burenge, bagafata umwanzuro, haleluya, ku buzima bwacu. Ariko imbaraga z'Imana, nagira ngo mbabwire ngo dufite Imana ibavuguruza, dufite Imana ifite imbaraga, imbaraga zayo ziraturinda, nizo zitugose, nizo zigendana natwe ahakomera horoheje. Imana ishimwe, kandi Imana ikagendana natwe, Imana itugirire neza. Hanyuma rero ngo igihe kigeze, Gideyoni agiye gutabara, agiye ku rugamba, abona bigoye, haleluya, amen. Akusanya ingabo mu Bisirayeli, aravuga ati tujye kurwana. Maze Uwiteka aramubwira ati izo ngabo ni nyinshi, haleluya, ntabwo nzikeneye, ntabwo izo ngizo arizo ndakirisha ubwoko bwanyu. Imana aramubwira iti kuramo, haleluya, gabanya. Hanyuma aravuga ngo abafite ubwoba nibavemo basubire mu mahema. Barangije bavamo baragenda. Imana ishimwe. Imana aramubwira baracyari benshi, ko mbona abantu bakomeye bakabije kuba benshi, uri mu biki imbaraga mfite ko zihagije, haleluya. Hanyuma iramubwira, Imana imugira inama, imushyiramo n'imbaraga zo kwizera, ariko kuko buriya atagira kwizera ntabwo yari kubikora, yari kugira ubwoba akabireka. Ariko kubera yuko Imana yamushyizemo imbaraga y'ubutwari, ikamushyiramo imbaraga zo kwizera, Imana ishimwe. Imana irangije iramubwira iti manura abantu ku kagezi, Imana ishimwe, ubajyane bajye kunywa amazi. Ariko ngo urebe abanywesha amashyi, urebe n'abajabisha ururimi nk'imbwa, abo ngabo rero buri wese ujye umushyira ukwe. Imana ishimwe. Abashyira ukwabo, baza abanyweye amazi banywesheje amashyi ba 300. Imana iramubwira iti ni abo ngabo nshaka ubundi gusa. Imana ishimwe. Arangije Imana imwigisha, imupangira urugamba ukuntu ari burwane urugamba. Imana ishimwe, nta bindi akoresheje, oya, kumenagura ibindi gusa, bagacana umuriro, bagatera hejuru, bakavuza amahembe n'amakondera, hanyuma ingabo z'Abamidiyani zose zikaba. Iyi Mana ifite imbaraga ziteye ubwoba, haleluya. Hanyuma bateye bagezeyo, ntabwo aribo birwaniriye, ahubwo ingabo z'Abamidiyani zumvise umuriri utigina cyane aho bari bari, haratigita, babura uko babigenza, baravuga bati turapfuye, Imana y'Abisirayeli bagiye kutwica. Imana ishimwe, haleluya. Dufite Imana, haleluya, dufite Imana ifite imbaraga, dufite Imana ifite ubushobozi, dufite Imana, imbaraga z'iyi Mana zigendana natwe. Cya gihe ubabaye, haleluya, n'ikimenyimenyi cya gihe tubabaye twabuze uko tugira, nizo zijya ziza zikabana natwe, zikadukomeza, tukagira ibyiringiro, tukavuga ngo nubwo uyu munsi bimeze gutya, ariko ejo hazaza dufite ubuzima bwiza. Ni imbaraga z'Imana. Burya umuntu wasenze utarasenze baba batandukanye, ni ukuri kose. Umuntu utarasenze ahuye n'ibibazo ahita atangira kuvuza induru, abona birangiye. Ariko wasenze ahita ajya kubaza Imana, ese Mana ko bimeze gutya? Hari n'igihe bigeramo Imana yarabimumenyesheje, haleluya. Izo ni imbaraga z'Imana. Ndagira ngo mbabwire ngo nta mbaraga z'umwana w'umuntu zakubwira iby'ejo hazaza, nta mbaraga z'umwana w'umuntu zagukomeza mu bihe bikomeye, ariko imbaraga z'Uwiteka zirabikora, haleluya. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero Imana ifasha Gideyoni n'ingabo ze 300 gusa gutabara batsinda urugamba, haleluya. Ni imbaraga z'Imana, ntabwo byari ku bwabo, ahubwo ni imbaraga z'Uwiteka Imana yacu ikomeye, Imana igira neza, amen. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ndagira ngo mbabwire ngo imbaraga z'Uwiteka zirahambaye, zitandukanye n'iz'abana b'abantu. Imbaraga z'umuntu ni izo kukubwira ngo shwana na runaka, imbaraga z'abantu ni izo kukubwira ngo ko bikomeye, imbaraga z'abantu ni izo kukubwira ngo ese uzahava, ngo ese wakihakanyuma, ngo ese twabivamo tukigendera, waretse tukisambanira. Izo ni zo mbaraga z'abantu. Ariko imbaraga z'Imana zitandukanye n'izo, haleluya. Ziza zikubwira ziti gukora ibi ni icyaha, haleluya. Imbaraga z'Imana. Imana ishimwe rero ubwoko bw'Imana, Imana ibagirire neza, Imana ibambike imbaraga, twizere Imana, dusabe Uwiteka kugira ngo tumwizere kuko afite imbaraga, haleluya, amen. Hanyuma rero hari byinshi Imana yadukoreye, utekereje nawe tubona yuko ari Imana yabikoze. Buri wese avuze uko Imana yamugiriye neza, wasanga Imana kuko ikora. Ni ukuri Imana irakora, bwoko bw'Imana. Reba, tekereza, subiza amaso inyuma urebe ahantu yagukuye. Imana ishimwe kandi Imana itugire neza. Hari umuririmbyi waririmbye akaririmba aravuga ati: "Abisiraheli bageze kuri iyo nyanja, ntibareba uburebure bw'iyo nyanja, bashira ubwoba, bagendera mu mwuka, bageze hakurya baricara barashima. Abisiraheli bageze kuri iyo nyanja, ntibareba uburebure bw'iyo nyanja, bashira ubwoba, bagendera mu mwuka, bageze hakurya baricara barashima." Byari ukubera imbaraga z'Imana. Aleluya. Amen. Undi nawe araririmba ati: "Dusubije amaso inyuma twari tunaniwe, dusubije amaso inyuma byari biturenze, ariko Mana we waraturengeye." Haleluya. Imana yadukuye ahantu hakomeye, yadukuye ahantu habi cyane. Ni imbaraga zayo rero zadufasha zikadukurayo. Aleluya. Amen. Hari imiryango Imana yadukuyemo ahantu hakomeye cyane, habi cyane. Hari ibibi twakoraga, Imana ibidukuramo. Imana igenda ihindura ubuzima bw'abantu, Imana igenda ihindura umuntu ikamuhindura ukomeye. Imana ishimwe. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ati: "Urantangaza Yesu we, urantangaza, gukura umuntu muri poubelle ukamuhindura." Aleluya. Amen. Ukura umuntu ahantu hakomeye, inzara yaramwishe, abayeho nabi, abona birangiye, muri poubelle, ahantu habi cyane, atarya atanywa, ukamuhindura uwo kurya akananywa, ndetse akanasagurira n'abandi. Aleluya. Amen. Iyo Mana ntifite imbaraga? Ni imbaraga z'Imana zidukura aho ngaho. Rero ubwoko bw'Imana, nta mbaraga z'umuntu zagukura ahantu nk'ari, oya, ahubwo ni Imana ibikorera kwiyubahisha. Imana ishimwe kandi Imana ibaho umugisha. Reka dusenge, twisabire Imana kuyizera yonyine, ntitwizere imbaraga z'abana b'abantu. Buriya ingabo za Farawo zumvaga zifite imbaraga, zigomba kurwanya Abisirayeli rwose zikabatsinda, ariko iyi Mana kubera ko yari yarabatoranyije ikabasiga, ntabwo byakunze kubera imbaraga zayo. Buriya Abamidiyani bumvaga yuko bagomba kuza gutsinda Abisirayeli igihe Gidiyoni yari arimo ajya ku rugamba, ariko Imana ntiyabyemeye. Buriya Goliyati yumvaga ari butsinde Dawidi, ariko kubera ko hari imbaraga z'Imana, imbaraga Imana yahaye Dawidi, ntabwo byagombaga gukunda, ahubwo Dawidi yagombaga gutsinda. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Rero mureke dusenge, dusabe Imana kugira ngo tuyizere byose, ariko dushozwa na Kirisito duha imbaraga. Waba utarakijijwe, menya ko hari imbaraga z'Imana zikiza. Waba uri mu bihe bikomeye, waba ubabaye, menya ko hari imbaraga z'Imana zafata ibyo zikabihindura inkuta, zikazamura umusenyi, ugatambuka, ukabivamo amahoro, ukagera heza, nk'uko Abisirayeli bambutse ngo bagera hakurya bakaririmba bagashima. Haleluya. Amen. Dusenga Imana. Ubwoko bw'Imana, twiringire Uwiteka. Turagushimiye Mana nziza, turagushimiye Imana ikomeye cyane, uradufashije cyane. Tumenye yuko imbaraga zawe zihambaye, kandi Murengezi, twibukiranyije ibitangaza wagiye ukora. Natwe dusubije amaso inyuma dusanze waraturengeye, udukura ahantu habi cyane, tubona binaniranye, tubona bigoye, ariko imbaraga zawe ziraturengera. Icyubahiro ni icyo mu isi no mu ijuru. Ndagusabye rero ngo bana natwe, utwongerere imbaraga zo kwizera, tukwizere, imbaraga zawe zidukoreremo. Haleluya. Pawulo niwe wandikiye Abefeso, arababwira ngo ibasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Rero Murengezi ubugingo, nk'uko imbaraga zawe ziri zidukoreramo, twe tugusabye bikeya, ariko waduha byinshi kubw'imbaraga zawe. Ngaho tugire neza rero, utwongerere kwizera, uduhe gukomera mu bihe bikomeye, ujya neza bugacya bukira, mu izina rya Yesu. Amen.